muherereye hose hose karera subireyo eh oya nawe avuye gusubira isaba kabisa iyi sonde kiza ratifa meze gute meze boni kwa kane ya gendre diangi naje gusanga nubundi uwimye azahanura uwiyahuye kandi ravuze kwa kane hari saba umunsi wa kwa kane hamye hari umunsi wanje covid ijemo iminsi yanjye muri twara jeudi muri twara vendredi muri twara weekend muri twara kuko nahisemo yuko nisubiza iminsi yanjye niyo naba ndari bugiye kujya ha handi njye nkunda kujya kugorobereza kwa kane no kwa gatano ariko byibuze njye muri mudu kujya ngo nazarwara depression yewe utazarwara depression ndetse na covid 19 warenze ku mabwiriza twizere ko abantu badusubiki bameze neza abagiye bari mu cyo bitandukanye abantu ntabwo none ari mu burengerazuba muri burasirazuba ubu twongeyeho n'abandi byaruguru mu mujyi wa Kigali twongeyeho n'abandi cyane twongeyeho umuryango mugari w'ibihugu 20 abantu bari muri Gineko na Krinda keka bame ariko izo ndimi zabo tugomba kuzimenya kugira ngo tujye tubahamwara mu ndimi zabo ariwe yarambiye anwe mu twicaga twa Galaki Dube twa twiga igifaransa twiga muri 3e turanga bakavuka muri hima birangenge muri 4e muri etre nkajya mwibuka eh ukajya mwibuka ariko serati igifaransa cyizige y'amakuru mfite nacyo si well ni bitte morning life turi tariki 28 niba ntibeshye ukwezi kwa gatanu ko sinakubeshye ndetse no mu 2020 uyuwe ntano zagirwa no uyuwe rwose abaka wageze mu bintu byose nikuvuga ngo afashe hose planete yose ya earth cyangwa se uyu mubumbe w'isi bose irawufite dusuhuze rero abantu bose dusuhuza abafana ba Rayon Sports dusuhuza abafana ba Sadat dusuhuza abafana ba komite yindi nubwo dusuhuza abantu bari kuri neza umva umva ubu ngubu ngo amakuru mashya y'ikona virus yego kuri amakuru mashya kuri Rayon Sports Sadat eh Sadat ni uri kurya heti kujara yo kandi yinjira muri Rayon well ntago byari news yatari cyane byari ibintu byoroshye yinjira muri Rayon Ni gute bisanze aho tuzaterwa naho tuba tugeze ku munsi ejo ko buri musaza buri musaza updates ejo nabonye na ndimo nasoma makuru uri burimo iragera gute iri gushakisha imitungo sinzi Sadat nawe yajyanye ikirego cy'iyo 19 ivuga yuko yagaraga media zimwe bidusanga ibya sport bihera muri David Twitter Rayon Sport 18 nago rero ibintu bizaba byoroshye mu minsi iri imbere ejo tuzamwakira mu gice cya kabiri atuganirire kuko urabona nka 30 yose nta kindi kintu iyo iyo uri kuganira na Rayo afite nepo afite amakuru menshi atavuga mu saha imwe afite amakuru menshi atavuga mu masaha abiri arivuga n'ibindi ariko none ariko ejo uzamubaza isiporo gusa kandi kuri kese ya Sadat ejo azatubwira ni gute twageze ahantu ni gute abareye bageze ahantu sadi ku munsi uyu munsi rero dufite insanganyamatsiko okay ni save the date ya first June cyangwa se tariki ya mbere kwa gatandatu tariki ya 28 harya mbere ya save the date yabiki gutera ibi ivi barariteye ivi baritera kuri save the date no gutera ivi abanze habanza gutera ivi habanza gutera ivi ushaka twavuga ko uyu munsi tugiye kureba abamotari bari gutera ivi uyu munsi ivi barariteye barariteye noneho save the date yabo ira nyine yaryabaye approved ryarameze save the date iraboneka ahubwo imyiteguro ya save the date agati yo gutera ivi na save the date n'umunsi nyirizina yego ariwo save the date abameke ibi rero nibyo birimo birabamo ibi ntazi nabigira nta kantu ko nagahari urabona ni ntago baratera ivi wange ntago tukuntu byagenze agira umuntu tubwira ukuntu batita ko nibyo tugiye ibi byose ni imyiteguro ni imyiteguro ko bavuga ati nimba bateye ivi bakabemerera itariki ya mbere z'ukwa gatandatu ese uwo munsi nyirizina itariki ya mbere z'ukwa gatandatu kuko itariki twarayimenye tubigereranye wenda nk'uwo muhango nyine wo kuzakira abo bantu imyiteguro
kwa gutumira abantu no kwitegura imyambaro tuzambara ibyo tuzagaburira abantu tusa nibyo rero bamaze iminsi bemo barakora yego kugira ngo ku munsi wejo bumvishe yuko bajyanywe gupimwa nubwo batabyaye nuko ntago bapimwe bose ntago bapimwe bose ngo bikunda ahubwo ku munsi cyabayeho iyo uhageze kugira ngo bapimwe uhageze mbere cyangwa hari ikindi kintu kirebega Byo byose numva ko hageze rwo priority ariko nimba hari nibindi bintu byaje. Ubwo tuza kureba. Gusa ikintu twabwira cyo tugiye kurebera hamwe imyiteguro w'umumotari kizabasubiye mu kazi k'itariki ya mbere. Nejo ubundi kwambere ingamba zafashe. Inyishi amotari mu byibuke neza inyishi twazigana hano tufata umwanzuro. Bira bintu twarabifashe tubigeza kuba bishinzwe harimo barurarura nayigende bigeza kubandi. Eh nabo bafite akazi katari gake muri no minsi. Muri zingamba zafashwe ntabwo ari ukwiyemera tuvuze ko turi mu bambere bafashe umwanya duha umwanya motari turebera hamwe yes ibibazo barafite ni iki mubona twabazaga motari wowe bagusubije mu kazi ni iki ni zingamba wazuzanye mwarangiza ngira ngo twavuze kirya gihe inyinshi hano ziragarutse kandi gusubiremo mu ngamba twari twavuze uwo munsi kugira ngo wumve ko mbere yuko tujya kuri izi ngamba zisanzwe izi ngamba bashyizeho turabanza turebere hamwe ingamba zafashwe icyo gihe magingo yo ubundi turebe tubihuze yego turebe tubihuze rwose icyo gihe twari twavuze ko abamotari ibikorwa bimwe na bimwe byasubijwe mu mirimo mu ngamba zo kwinda COVID-19 abatarasubiye mu kazi barimo abamotari kuri ubu twitwaye twaganiho cyane bakomeje kubaka cyane barasaba leta ko igihe hazafatwa ingamba nshya nabo bazatekerezwaho sibyo yego icyo gihe ingamba nshya bari bataranabatara tariki ya mbere yego ni cyagiye bakomorera ibikorwa bindi bisanzwe yari tariki 14 15 twabiganiye ku itariki 16 bucya nibwo batangiye barafata ingamba nshyashya ingamba nshyashya zaje zivuga ko abamotari bagomba kugaruka mu kazi ku itariki ya mbere yego twarakomeje turavuga tuti baravuga ko ubwo nibwo twaganiye hano mu kiganiro baramutse bakomorewe muri uko kwirinda buri motari azagendana umuti w'ubugeni wo gukaraba sanitizer yego bongeraho ko bazajya bakarabya mugenzi biyo kumutwara bazajya batwara bambaye agapfukamunwa gusa ndetse bakazajya batera imiti kasike bamaze gutwara umugenzi sibyo dusoza tuvuga yuko abamotari babonaga yuko hari abandi bantu bashobora kuba bari mu kazi bagira na contact n'abandi bantu bashobora kuba bege tubatinda ngira ngo izo nizo ngamba twari twaganiye hano hamwe n'abamotari bagenzi bacu turabinoza turabona tuti turabona ko ibintu tubikurikije dushobora kuba twasubira mu kazi cyangwa se twanu banagereka baravuga bati ntago warabajije uti se motari ko mutuwe n'ubundi mugira mutitwara neza mu kazi kanyu ka buri munsi ubu kitwemeza yuko umunsi muzaba mwasubiye mu muhanda muzubenza amategeko mwavuga ati isomo twavanye muri iyi minsi tumaze mu rugo ntiritwemerera kuzasuzugwa cyangwa se kwigomeka ku mategeko n'ubundi cyangwa se amabwirizo uzaba twasabwe ngira ngo ibyo nibyo abamotari bavuze iya nkuru turayigarukaho dusoje imyanzuro yafashwe sibyo hanyuma icyo gihe twanzura ibyo turabivuga hari tariki 16 bukeye tariki 14 haza andi mabwiriza avuga yuko abamotari bazatangira kujya mu kazi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu yego bwarebye icyo kintu bugashyiraho igihe noneho bugahita bufata guhera icyo gihe tariki 14 kugeza tariki ya mbere imyiteguro turaza kubigarukaho no kureba no gusuzuma ibintu byose turashima ko bimwe mu bintu twaganiriye hano biri mu myanzuro yafashwe bazasubire mu kazi uraza kuduhamagara kuri 0-7-6-8-6-6-6 hanyuma ariko wohereza ubutumwa yaba kuri SMS cyangwa kuri WhatsApp kuri 0-7-8-8-8-9-4-9-0-4 hanyuma ujye no ku mbuga nkoranyambaga zacu Facebook cyangwa se Twitter naho utanga igitekerezo uratse dushaka twamanukana n'ino myanzuro imyanzuro rero iragira iti hashingiwe ku myanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye tariki ya 18 Gicurasi uyu mwaka 2022 urwego rw'igenzuramikorere ruramenyesha abaturarwanda ingamba zikurikira zirebana no kurwanya no gukumira icyorezo cya COVID-19 muri serivisi zo gutwara abagenzi kuri moto serivisi rero zizasubukurwa ku itariki ya mbere kamena uyu mwaka ni kwa mbere icya mbere
abamotari n'abagenzi bagomba kwitwaza imiti y'isuku yabugenewe hand sanitizers kugira ngo basukure intoki na kasike mbere n'abagenzi barimo n'abagenzi barimo oya no mu motari abamotari n'abagenzi yese bose bagomba kuzitwara abamotari n'abagenzi ariko ubwo twagaragara abamotari hano mutare watwijeje kuzajya ukarabya n'umugenzi utayigendanye utayigendanye ukabamba ukarabya hari uwifite kuko ha urayigenda nanjye ndayigendana ngeze muri gare nkuramo nkagira nti nta mpamvu yo kujya kuri uwo murongo gukarabya yego ucaho nka debando wambaye n'agapfukamunwa kawe wambaye n'agapfukamunwa kawe kubigira amabwiriza abantu bari ku murongo ugacaho bajya kugera kuri ba bavandimwe abana bo mu rubyiruko bashinzwe kureba ndetse na polisi ukahita ukuramo hand sanitizer yakukuramo neza ukigira gutyo ukikomereza neza aho ngaho ugaragaye nk'umusirimu like a gentleman uri nibwo busirimu dukeneye umuntu wambara agapfukamunwa akakambara nka pocket akagapocket eba aho ngaho uve waravukiye aho ngaho umuntu ahita akunyuza ngira ngo rero tukiri kuri iyi ngingo byumvikane neza n'abamotari n'abagenzi ushaka kwibaza uti se umugenzi azajya agenda nayo iki kandi motari ayifite impamvu nuko ngira ngo bigitangira urabizi yuko bari bavuze ngo no kuri bisi tuzajya dukaraba ariko wabonye ko kuri buri cyapa kuhashyira gukaraba bisa nk'ibikigoranye motari rero si uzagendana kandagira ukarabe ahubwo kugira ngo bikorohereze wowe nimba uri guha agaciro urugendo rwawe kandi ugaha n'agaciro n'ubuzima bwawe izi ngizi izi hand sanitizers zirahari kandi ziri ku giciro cyoroshye urakagendana nturi bugende amasaha 24 n'urugendo rero turi wakabije ni ingendo eshatu bitewe n'uko n'ubundi uba uri mu kazi kawe ka buri munsi ukagendana rero ni ugusevinga ubuzima bwawe cyangwa se ni ukurinda ubuzima bwawe na motari nawe ni itegeko kuba gafite nawe kandi ni ukuvuga ngo ufite sanitizer ukagira n'agapfukamunwa bizakorohera kugira ngo n'ubundi ufashe motari kuba yagera gute kuba yagutwara ubwo nawe mu gihe umugenzi atakibagiwe motari we ntagomba kukibagirwa kuko mu gihe wakibagirwe ntabwo uzigera utwara umugenzi oya ariko umugenzi ushobora kukibagirwa abashobora no kuba ntakafite ukamugira ikintu ugomba kumenya ni uko nta muntu ugomba kurira moto yawe atabanje gukaraba yakaraba umuti we yakaraba umuti wa motari ariko arakaraba ntazagira umuntu wibeshya ngo arakurira moto atagize gute atakarabye ako kantu abatari bakumve neza bakumve kandi babyiteho kuko kazagena erega ingamba zirahinduka ntimugire ngo hariho kashe ivuga ngo ni foreva izi ngamba zirahinduka cyane ukubita ikindi kimwe ukaba wati mota wari uzi n'ibindi uhagaze mu rugo ariko uko bazitwara neza muri iyi minsi ya mbere nibyo bizagena niba koko bazagera gute bazakomeza kuguma mu kazi icya kabiri kubwo impamvu zo kugabanya kubungabunga isuku abamotari n'abagenzi bagomba kuba bafite agatambaro ko kwambara imbere y'ingofero cyangwa se kasike ibi biragarutse abantu babyibuka neza kubitiro imbere ya lockdown buri muntu wese tugitangira kugira ikikanga corona virus ubwo yari itangiye gukoma mbese ukuntu byatangiye urumva ngo corona virus itangira gukomanga ku miryango y'akarere duherereyemo itangiye gukomanga gutya ku miryango aho duherereye ibintu murabyibuka igitambaro neza nk'uko Latifa yambaye ukitandira neza fresh cyane ubundi ukagerekaho kasike yawe ukagerekaho kasike murabyibuka neza ibyo babikuyeho yego ibyo bintu murabyibuka kuvuga ngo rero wowe ugiye gutega moto urabona ko cyane wenda nk'abagabo ntabwo bakunda kugenda n'udutambaro akabakobwa musakoshi kaba karimo yataraga furari nari iki ingoma zahinduye imirishyo ni ukuvuga ngo kugira ngo ntabwo twari tuzi ko umwana w'umukobwa azabyuka akitera icyo bita ni lipstick agashyiraho agapfukamunwa reka twamenye ubwenge turabona ko nta gapfukamunwa wari wambaye nari nkambaye nuko rero udupfukamunwa tw'abakobwa twose mo indani turatukura muzabibona niyo mpamvu dufite utwuma ntabwo rero twakira ko umwana w'umukobwa azabyuka agasiga iminwa ye neza akigira neza yangiza akabihisha agahita ahisha iyi niyo mpamvu rero umugabo agomba kwambara igitambaro mu mutwe abamotari n'abagenzi bagomba kwambara udupfukamunwa uko bikwiye nk'uko biteganywa n'amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima bimwe kandi rajya avuga ati ni agapfuka kananwa munwa n'amazuru ntabwo ari agapfuka kananwa munwa gusa icyiza kandi ni uko ubungubu uzajya uba uri kuri moto ufite n'umuyaga byanze bikunduza
hose hakagira gute ubona izuru ryanje fite izuru rere ari kuri bwo nakaranwa ndikande kare ko ndikaranwa ahantu kagira nubwanwa ni burebure ego ubibona muri ni kuvuga ngo ni gutyo ugomba kwambara agapfukamunwa nkuko nubundi biteganywa n'inzego z'ubuzima ukakambara neza nabyo gukope gushyira umunsi y'izuru cyangwa se gushyira umunsi y'umunwa usaba kamba ntago abakambaye neza cyangwa se ugasanga ahandi ibindi bice biragaragara ngira ngo rero nkuko mubizi ukambaye nabi nubundi ko agira gute abihanirwa ubundi niba kugira ngo indwara ya COVID-19 mu gihugu cy'Ubushinwa magingo aya iba yarashyize ibirenge hasi yarashyize baro hasi shyize baro hasi kuko niko ambwe n'uwaje akunda kuba atishyira baro hasi kugira ngo corona virus iba yarashyize ibirenge hasi cyangwa se baro hasi mu gihugu cy'Ubushinwa yego nagapfukamunwa icyo gihe nagapfukamunwa ubundi yitambaye agapfukamunwa ubumba ndi kuvuga ushobora kuba navuga bikagira ngo turagenda no muri metero eshanu turagenda utwo tugenda rero tugendamo n'iyo virusi basanga wandushye no ikindi gituma ino ndwara yarazahaje ibihugu by'Uburayi ndetse na Amerika abashinwa indwara niho yatangire ibintu byinshi bajya bimenya mbere y'abandi abashinwa bamenye icyo bita agapfukamunwa mbere y'abandi abandi babanza kugakereza abandi babanza kujya kudutumiza uko byagiye bifata igihe cyo hari na documentaire no hagati documentaire ni interview y'umuganga nabonye w'umushinwa ari gukorera muri Amerika yaravuze ati nta mpamvu yo kwambara agapfukamunwa utuntu twabaganga gusa ati rero mu gihe mwe muri rero icyo gihe babivugaga bataramenya yuko hari iyo ndwara coronavirus ushobora kuyigendana ushobora kuba ufite coronavirus ndi hano mu kazi nirirwa hano babona ari njye muntu ufite imbaraga hano kandi nyifite hano kugaragaza ibimenyetso ariko ndimo ndagira gute ndimo ndanduza abandi bantu wowe wanduza uri muzima ntabwo tunagukeka cyane rwose niyo mpamvu rero tugomba kugira ngo ibihugu niba byibuka neza ibihugu byinshi byazahaye mu kujya gufata umwanya wo kudutumiza mu Bushinwa byabaye nkawo wagira ngo basanzwe badufite ubu ibyo bera tubadufite kuko bagira iyo myuka ya yangiza ikirere yangiza ubumekero bo batuwe batwamba icyambere se ubwa mbere virusi nkiriya yari habaye ya SARS yatangiriye mu Bushinwa naho urumva ngira ngo bo rero mu bindi bihugu niba mubyibuka neza ubwo ministeri y'ubuzima yatangazaga yuko tugiye gutangira gukoresha udupfuka mu itegeko yego bagaba ati hari inganda zahawe isoko zo kudukora byatwaye igihe kingana gute ngo twodusoko udupfukamunwa tujye hanze niyo mubyibuka bibiri hafi bitatu icyo ni igihe kinini abanduye abantu benshi muguma kandi kuvuga ati twebwe wenda turi igihugu gito turi abantu bake ariko wareba nka Amerika yibuge kodaringa nabwo mu Bushinwa kandi wenda n'ubyo bintu kuza bitari bihugu bina niba indege izanye agapfukamunwa igahagarara nka Amsterdam igihugu kimanitse kenyuma ati turayishimuze yego baradushimuze turagenda aho rero ni ukugira ngo dutsikamire dutsindagire ikintu bita kwambara agapfukamunwa abe motari abe nawe mugenzi kazungu urabe wumva agapfukamunwa ni ngombwa kazungu abamotari rero bose bo mu mujyi wa Kigali bagomba gukoresha ikoranabuhanga rya mubazi ndetse bakishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga nka Momo MTN cyangwa se Airtel Money aha rero aho tugomba kubaza rura tugomba kubona cyanze bikunze wa mbere yego tare basa mukataza ku munsi wako wa kabiri tuzamenya n'izi mubazi niba hari icyo zisayidira umugenzi mubazi tudukonteri buri yanjye njya ariko no kajya ariko no kajya mubazi izi konteri murazizi mu rugo iwe hari igishyiramo ibihumbi bitanu bakaguha amayinite nka 18 ugasubizamo bitanu bakaguha 12 ugashyiramo bitanu bakaguha ngira ngo nabo rero bafite akazi gakomeye ko kuzagira gute ko kuzashyiraho igiciro gihamye muri izi mubazi mwese tugomba kugana abantu muri bakatubwira mubazi uburyo zakoreshwa ikindi ni ukukoresha ikoranabuhanga yego ngira ngo ibingibi byo n'umubana ebyiri ntituzamamaje mugomba kuzikoresha ku nyungu zanyu yes ngira ngo no mu ngamba zerutse gufatwa bavuze yuko abacuruzi barasabwa mbere bashishikarizwaga ariko ubu noneho barasabwa kwakira amafaranga biciye mu ikoranabuhanga kugira ngo birinde kuba bakora amafaranga kuko kiriya kintu cyarananiranye cyananiranye ariko cyarananiranye ushobora no
usanga n'umuyobozi wa rura hari igihe ishyura akoresheje amafaranga sinzi cyara nanirage sinzi n'ikintu kugira ngo ugombeze okay kadufata urugero rwa ministeri no muri ministeri y'ubuzima rero usanga turambwira ko ugiye mu kofe wabura mu mafaranga abari usafite bitanu n'ubwo akaza ko afite ngo ibintu byagiye yatanze ibiciri rero ni ikibazo gisigaye ni ukuvuga ngo tufite urugamba rukomeye rwo kurwana rwo kugira gute rwo kugenda nta mafaranga dufite mu ntoki cyo gukoresha ikoranabuhanga ari kubyumva nko mu turage nk'uri busabe serivisi nta no kubyumva nk'aho uri gutanga serivisi ikindi kintu nigeze kubonamo ingaruka ku bacuruzi bavuga amafaranga niba nkwishyuye miliyoni eshanu niba nkwishyuye miliyoni hari amafaranga utemerewe kurenza ku munsi yego niba njye ubucuruzi bwanjye bunyemera kurenza amafaranga nzabigenza gute za ngombwa kongera gute nakira mu ntoki nyafata amafaranga mu ntoki ngira ngo nanone wavuga ngo buri muntu azajya agiye kunyishyura ama esheke buri kanya mbora kuri banki hari abantu bakora business zibasaba kwakira amafaranga iki kintu nacyo tuzashaka ku mwanya tugikorere ubugenzi tukinono turebe se ibijyanye no kwishyura abantu bakoresha amafaranga na limite yabyo hanyuma twagiye iki ngiki sinzi niba cyumvikana iki kirumvikana ni ukwishyura tuzareba niba bizakurikizwa kwishyura ese motari ikintu kizagorana kuko n'ubu ngubu hari ikibazo gihari amafaranga aracyakoreshwa amafaranga arahari kandi nta nubwo azanacika ngo uvuge ngo amafaranga aragiye ahubwo baracyarwara n'imbogamizi zo kuvuga ziti hari amafaranga ari mu baturage ntabwo amafaranga yose ari mu ikoranabuhanga amafaranga ari mu baturage kandi nawe hari igihe wisanga ufite amafaranga wambwa ni likidi cyane akenshi n'igihe nabyo usanga byoroha muri challenge z'iyinuza izahera ahangaha tumenyera gake gake ariko hagomba kuba ubwirinzi yaba ari ukuyaherekanya ndetse no hari kuyakira no kuyatanga okay abamotari rero bo mu ntara bazatangira gukoresha mubazi nyuma ariko naho bagomba kwishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga umujyi wa Kigali baratangirana na mubazi ariko mu ntara mubazi zizagira gute na bwa buryo bwo kwishyura rero ukoresheje telefone nabwo bo bazatangirana nabwo mu ntara nta kibazo abagenzi rero bashoboye kwigurira kasike zabo bwite harakangurirwa kuzigura bakazikoresha niba uri umugenzi gendana kasike wenda ibe nka nk'uko ugendana igitambaro nk'uko udashobora kujya muri gaza ufite tapendigo iyo ngira gusevinga kuba ufite agatambaro niba ufite kasike yawe igenda ni ukubitemo turajya tubibona no hanze rwose umuntu agenda uyu hano ubona abazungu se afata moto afite na kasike agafata moto afite na kasike abantu bose bihaye babigerageje ariko bikaza kuri ahantu yagiye akayisiga muri banki akigendera nk'uko umuntu asiga umutaka umutaka yo utabitaga guhita muri bisi abamotari rero bagomba kubahiriza gusiga umwanya hagati yabo yaho baparika abamotari mugomba ni ubwango bwa buryo muparikamo hari ukuntu umwanya hari ukuntu umwe yaparikaga undi akazaga agaparika muri mugenzi ugasanga uparitse hano yazamuye ukuguru akandagiye kuri moto ya mugenzi ibyo rero ntabwo byemewe ugomba gushyiramo intera ibi byose twavuze kuva ku ngingo ya mbere kugeza ku ngingo ya karindwi turaza kubisubiramo nimuraza no kuduha ibitekerezo utazabikurikiza aya mabwiriza azabihanirwa turamenya uburyo muzabihanirwa ariko byanze bikunze bazabihanirwa izi rero ni ingamba zafashwe z'abamotari bagomba gukurikiza mu gihe save the date irabirangiranye n'itariki ya 31 z'uku kwa gatanu itariki ya mbere bagasubira mu kazi ibi byose ngira ngo nta mumotari udafite iri tangazo imwe mwivugisha ngo nta matangazo mujya mumenya ngo ya masosiyasiyo yanjye ngo nta matangazo iri tangazo umotari wese ararifite ararizi yaryumvishe yarisomye niba hari telefone turatangira kuzitaba ngira ngo n'ubutumwa turabusoma uhita Eric motari ndabona yitwa Nshimiyimana Eric kuri profile n'umwana we ndamubona cyane bameze neza Nyagatare nge ndabona izo ngamba zafashwe nituzikurikiza tuzakomeza tuzakora neza nta kibazo murakoze ndabakurikiye kandi gushime cyane Eric Nyagatare usuhuza uwo mwana wawe
uyati rero BTN mwaramutse ati turabakurikiye cyane ati nitwe tuzabona umunsi ugeze wo gusubira mu kazi ati naho ubundi ndamutegeko n'amabwiriza bigomba gukurikizwa atariko nibigutangaze hari abantu bazabikurikiza yitwa Patrick yego yitwa Patrick uyati mwaramutse neza ati tuzabikurikiza neza cyane ati kuko inzara iraryana kandi dukomeze kwirinda COVID-19 nikomeze kwirinda COVID-19 cyane abatari ibyo byo mwa twabiganye umuntu nabitwemereye ku murongo wa telefone BTN allo hello allo mwamtse neza Bravo. Turakumva. Turakumva neza cyane. Thank you, son. Ngira ngo uwo nguwo rero yagiye. Ku munsi wejo rero abamotari bagiye gupimwa. Abamotari bagiye. Kugira ngo izi ngamba nyirizi zeguza gushyirwa mu bikorwa neza. Abamotari bagiye gupimwa gusa. Rwanda reka shimira igihugu cyane. Yahaya. Rwango Rwanda nicyo gihugu cyakabiri. Mhm. Igihugu cyakabiri kitarapfusha umuntu. Yes. Mu bihugu ariko cyo rwango twebwe na Singapore. Singapore. Turapfusha abantu ariko uburyo bwo gupima buhari buzwi ko abantu burimo burakora. Ahandi niba arapfa ariko abantu bapimwa abandi barapfa bakavuga ati bishwe na malaria. Bitete bi hallo. Bitete hallo. Hallo. Oui. Madame Teneza. Tanga itumanaho naryo niba ari byo bidakurikiza nta mpamvu yo guhora hagomba kujya ibihano agomba kujya ibihano kuko niba ari uguhiturwa barahwituye inshuro nyinshi cyane igihe kinini cyane icyo dukeneye ni uko hajya ibihano kujya ibihano kugira ngo nibiba ngombwa bikosore akenshi usanga ari naho bakubwira ugasanga ikibazo bagikemuye kuko kibabwiye yego ubwiye umuntu ngo ufite ikibazo kimeze gutya wacyobwa akaba aribwo bagikemura yego aho biba byapfira bagomba gukosora urakoze cyane Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
ugasanga ameze nk'ubwihe yego kandi nta solution y'icyo kintu noneho niba akamufasha kumuha solution y'icyo kintu akamubwira ko yasuzugura gufunga kandi ko ari gusuzugura ubushobozi adafite yego urakoze cyane yarakoze avuze ikintu kiri cyo kuri ino ngingo cyane cyane harimo impande zombi ahantu ati utazakurikiza bazahanwa ariko se ibi bareba byo niba agiye kwishyura umuntu kuri telefone bikanga utanga serivisi utanga iryo tumanaho we bizagenda bite iyo mubazi neza ikaba itari gukora neza abazitanga byo bizagenda gute ko biriya bintu byakunze no guferinga inshuro nyinshi cyane nta mpamvu yo guhora babwira abantu ngo bihanganire ne kuri telefone hallo Hello. Girango yagiye. Aravuga ati niba koko mwumva mugomba guhana. Hello. Waramtseneza. Ndahamya ko yagiye. Hello. Hello. Okay, girango rero ubu ngo ntago tubashije kumvikana. Hello. Hello. Ngirango rero ngo tugane ku yindi nkuru mbere yuko dusoza tuva no kuri ino ngingo. Yego. Dufasha dukinemo ku munsi w'ejo hamutarimo bapimwa. Bapimwa. Hamwe yagiye hagaragara uburyo bamwenda batishimiye uburyo batapimwe. Yes. Bapimwa abandi. Reka dukurikire inkuru na Ndahiro Valens Papi. Ubwo ni muri gahunda n'ubundi yiyo uburyo bazasubira ku itariki ya mbere ku kazi. Bimeze neza. Bivuga ko bazakomeza no guhugura. Ya byanze bikunze bazakomeza gupimwa kugira ngo nubundi batazaba ari bo bayizana mu muhanda. Yego, reka turikire inkuru tugaruke mu kanya ibitekerezo byankiragumya kubyakira cyane cyane mukoresha SMS ndetse na WhatsApp bugiye harimo nk'ikigani harimo inkuru ugeze nabo tubatirimo turayi. Okay, reka dukurikire rero inkuru turagaruka mu kanya. Niwe bafata motari bafata bari bose twese tuzajya mu kazi. Nabaga bagenzi bajya mu kazi uwo ngo ugumye pareke mu rugo. Kese tuzajya mu kazi. Ahubwo bizaba intambara. Mbona abantu bazarwana ubwo bakanamarana. Kuko ntabwo uzamaze amezi atatu wicaye ngo baze bagufate ngo ntiwemere kujya mu kazi ahubwo bararwana. Mu gitondo cyo kuri wa gatatu ni bwo bamwe batwara taxi moto bazindukiye kuri stade ya Kigali I Nyamirambo aho bari baje mu gikorwa cyo gupimwa kugira ngo harebwe uko bahagaze mu gihe bitegura kujya mu muhanda gutwara abagenzi tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri nk'uko byemejwe n'inama y'abaminisitiri iheruka guterana kugira ngo harebwe bimwe mu bikorwa bishobora gufungurwa bigasubira mu kazi kabyo ndetse n'ibyakagomeje gufungwa bamwe mu bamotari twasanze kuri stade ya Kigali bagaragaje agahinda kenshi ngo barimo guterwa n'uko mu kujya gupima bamwe mu bamotari harimo gukurikizwa icyo bita ikimenyane urabona nk'ubu twagiye tuva mu rugo tuje kuri moto nk'abavuye mu ntara batubwira ko tuza kwipimisha hano kandi byavuzwe kuri radiyo ntabwo bigeze bavuga ko hari abo bari buhamagare bakaza cyangwa se ko ari abamotari rusange twagiye dutwika ama esansi yacu tukaza hano kuri stade bari kudusubiza umwe arabo bahaye tuje tumwe n'abo bahamagaye bagomba kuza nyine ubwo urumva bakoresheje n'ikimenyane mbega mu yandi magambo ntabwo bigeze badusobanurira ngo batubwire ngo ni umumotari bazahamagara abari uzaza kuri stade ngira mbabajwe na esansi cyangwa aho naturutse nkaba ngeze hano kuri stade nkaba ndasanze ibyo batubwiye bavuze kuri radiyo nyine ariko biri kugenda ngasanga ari ikimenyane kugira umuntu yinjire baturanyije abantu bakenya kandi abamotari ni benshi impungenge dufite nibo bantu rero bazakora akazi abandi ntitugakore nicyo kibazo dufite iki kibazo mwakigaragarije ubuyobozi bwanyu ngo bugire icyo bubikoraho nta kintu bwababwiye bimeze bite abayobozi bacu nibo bari hariya nibo bari bumanga ko tuninjira ubwo niwo mbega bazi gahunda ukuntu zimeze nibo bari hari abatubujije no kwinjira ubwo se nta bundi buyobozi rero twabimenyesha urababwira ati se basi muduhe nimero natwe tuzaje ejo cyangwa n'ejo bundi ngo nimutahe ngo dukore abantu 350 ku munsi ngo namwe tuzabahamagara igihe cyanyu nikigera bafashe moto muri makoperative bahereye ku bayobozi n'iz'abasekirite nibo bazaba bari mu kazi abandi barabihora nibo babanje guhamagara ubundi itangazo ngo kuri radiyo ryari ryavuze ngo cyavuze ko abamotari bajya kuri stade kwipimisha nanjye mvuye iburasirazuba nkoresha esansi ya 5 ubu se barayinsubiza
iki kibazo kirakomeye batworohere twese bazatureka tujye mu kazi ubu nta mumotari mwebwe ntago mwemerewe kurengera amarembo ya stade amakuru ahari sibyo ko nyine bakiri kuyaduhisha tutabizi neza abamotari bari gupima ngo nibo bazareka bakajya mu kazi bonyine abandi bakagira nyine bagasigara bakabaha ibyapa byerekana ko aribo bemerewe Kuri izi mbogamizi zigaragazwa n'aba bamotari twegereye Ngendahimana Reveriani ukuriye ihuriro ry'abatwara taxi moto mu karere ka Nyarugenge aho yageze byinshi asobanura kuri ibi bibazo bigaragazwa n'aba bamotari muri ubu buryo igikorwa kirimo kubera hano igikorwa cyatangiye ejo kirimo gukorwa na Minisiteri y'ubuzima nkuko Minisiteri y'ubuzima yarabisobanuye nimugoroba kuri Arabia akaba harimo gupimwa abamotari muri buri karere ubu Nyarugenge hakaba hagomba gupimwa abamotari 350 byatangiye ejo hakaba haraye hapimwe abasaga 150 uyu munsi hakaba hagomba gupimwa abaraye bararanye batarangiye bamwe mu bamotari baravuga ko harimo gupimwa abamotari bigendewe ku cyo bita ikimenyane iyo ni imyumvire ntago abatoranywa aribo bazakora bonyine minister w'ubuzima nawe yarabisobanuye nimugoroba ni ugufata sample muri icyo cyiciro cy'abanyarwanda kugira ngo barebe uko bahagaze muri koperative rero 14 ziri mu karere ka Nyarugenge z'abamotari buri koperative twayisabye ko itwoherereza urutonde rw'abantu 25 baboneka abo rero nibo twahereyeho bakazaba ariho hareberwaho uko byaba bimeze mu bamotari bivuze ngo abari bafite ikibazo cy'uko abarimo gupimwa aribo bazajya gukora taxi bonyine ntago ariko kuri ntaho bihuriye nanjye nakomeje kumva babyitiranya harimo n'abaza babyitiranya n'abo bafatira za mubazi zizajya kuri moto hari ababyitiranya no kwibaruza ni ibikorwa rero bitandukanye ntaho bihuriye naho tu aba barapimwa nabo muri Nyarugenge gusa mujye abamotari bari mu gihugu hose bwo muzibwira mute ko bo ari bazima 100% kugira ngo baze mu muhanda mu gihe haraba hapimwe bake abandi nyamwinshi batapimwe aho naho batangiriye ubwo inzego zibishinzwe uko zigenda zireba igikorwa n'ahandi yenda bashobora kuzamenyeshwa bitewe n'uko basanze biteye ntabwo bivuga ngo byatangiye none byahagaze none kimwe n'uko n'abandi banyarwanda bose Minisiteri y'ubuzima yarayivuze ko bazakomeza gupimwa igihe iki cyorezo kigihari ku ruhande rw'abamotari bavuga ko mu gihe bazaba bakomorewe tariki ya mbere z'ukwezi kwa gatandatu nk'uko biteganyijwe hatazagira ikimenyane kigenderwaho ngo kuko bitabaye ibyo bamwe bakemererwa abandi bakangirwa ngo byazateza igisa no kwigaragambya kuri twese tuzajya mu kazi ahubwo bizaba intambara mbona abantu bazarwana ubwo bakanamarana kuko ntabwo uzamaze amezi atatu wicaye ngo baze bagufate ngo ntiwemere kujya mu kazi ahubwo barwana BTN TV mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valensi Papi igikorwa kizakomeza rero nizere yuko nta bibazo byabayemo nizere ko ibintu nibyabaye kandi bari buze kugira gute byabaye bagomba kuba babikosora abamotari ingamba mwazumvise niziriya nizo zigomba gukurikiza kandi ubwo zinakomeye simpamye ko zirangamba zikomeye kuko ni ibintu mwa bahoze bumva hano dufite rekode mubitwemerera ko muzabikurikiza cyane muzabikurikize rero ngira ngo twirukanse itangazo dusoza hashingiwe ku myanzuro hashingiwe ku myanzuro y'inama ya minisitiri yateranye tariki ya mbere ya 18 Gicurasi mu myaka 2020 urwego ngenzuramikorere ruramenyesha abaturarwanda ingamba zikurikiye zibana no kurwanya no gukumira icyorezo cya COVID-19 muri serivisi zo gutwara abagenzi kuri moto serivisi zasubukurwa tariki ya mbere Kamena umwaka 2020 ya mbere Kamena ubwo ni ukwa gatatu icya mbere abamotari n'abagenzi bagomba kwitwaza imiti y'isuku yabugenewe hand sanitizer kugira ngo basukure intoki na kasike mbere y'urugendo nk'uko ngira ngo iri jambo hand sanitizer yabaye irinyarwanda kandi abanyarwanda kandi magambo yose agiye aza ugasanga cyane ikinyarwanda bitewe n'uko rivuga cyane kubwa impamvu zo kubungabunga isuku abamotari n'abagenzi bagomba kuba bafite agatambaro no kwambara ko kwambara imbere y'ingofero kasike
imbere y'ingofero ni casque ugomba kufuta agatambaro ugomba kwambara imbere y'ingofero nuko kwarata foto ugukatishira mu casque se harabanza bangambara agatambaro reka dakane kaba karimo abamotari n'abagenzi bagomba kwambara udupfukamunwa uko bikwiye abamotari n'abagenzi bagomba kwambara agapfukamunwa uko bikwiye motari tubisubiremo niba umugenzi atambaye agapfukamunwa wemerewe kumutwara nkuko udashobora kwinjira muri bisi utambaye agapfukamunwa ngo bagutware nkuko udagomba kurira moto y'umutari utambaye agapfukamunwa nibe bo bikubwira ko ntekereza ko nta motari uzajya muhara utagafite yego hanyuma abamotari nkuko biteganywa n'amabwiriza ya minisiteri iyo bivuze ngo nkuko biteganywa n'amabwiriza ya minisiteri y'ubuzima ni bwa buryo bwo kukambaramo ukambayemo neza akakambara hari icyo bita kukadegaja ibyaje byitwa poketi nyuma hazi byitwa ngo byamukonda uti nyuma hazi byamugonga uti ntabwo agapfukamunwa dukaziye gakorerwaho isuzumwa nk'iryo ryose ni ukwikwiza niba ngo ku myenda haje mu mapantaro bati poketi umuntu yambaye poketi haje na mugongo wazi kubakora haza ku myenda rero haza mugongo wazi cyangwa se mugonga uti haza na mukonda uti ku myenda y'imbere ntabwo nabivuga ariko nabivuga mugongo ni isi agenda bivaho abamotari bose bo mu mujyi wa Kigali bagomba gukoresha ikoranabuhanga rya mubazi ndetse bakishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga nka MTN Mobile Money cyangwa se Airtel Money turabuze neza Airtel Money na Mobile Money aha niho tugiye kureba niba aha niho tuzamenya n'indurushundi aha niho tugiye kureba n'indurushundi n'inkweza amafaranga ntakugereho nzakubaza itumanaho ukoresha nibyanga nibikwamo umunsi wose iriya mesaje ntidukeneye serivisi mesaje ivuga ngo turi kongo hari ibyuma turi kugenzura ngo mutwi ibyo ntabwo turi iyo mesaje ntabwo tishye nibyo wa mugabo yavugaga ntahawe igihe gihari nibyo wa mugabo yavugaga aravuze ati ku ruhande rwacu tubyemere nibizagenda cyangwa nibizagenda neza ese ku ruhande rwanyu ni imwe muri sector zishoma muri ibihe ibyo rero ntidukeneye kubyumva ku muntu wiviriye umaze igihe adakora bikubitiye amezi atatu yihariye mu rugo bitigeze biguma mu rugo itumanaho ntigeze riguma mu rugo byarakomeje rirakora ibyo bintu turabinginze ntidushaka kumva mutubwira ngo byanze yaba MTN yaba Airtel tubivuge ntaba nimwe tugira ntabandi tugira yego Airtel tigo dushaka tubyongereho ni company imwe ibyo bintu ntidushaka kumva nta kumva ngo umuntu ngo byamupfanye ngira ngo ni ikibazo cyanduza ntago kirakemuka n'ubu ntikirakemuka kuri tap and go aho turacyafunze umwuka bitewe na bari agent bari haratugenda tugakozaho no kubizera kuri tap and go niyo wabwira ngo ni ya desa murangenge zindi ntayo nagura kuri tap ndigo ibyo ndabibabwiye bitewe n'uburyo nyuma yuko amafaranga yawe bagezeho iyo basaba agahumbi ugakuyeho ugakubise ku ikarita umukoresha ikoranabuhanga umusirimu uyabonye niba basaba $20 saa sita usubiye biranze saa munani uragiye biranze saa kumi uratanze biranze murakeye mu gitondo tuvuga ari bwakeye ubwo bwakeye ubwo hanze nijoro birakunda biranze ninde muntu wakongera niba wababwira ngo urabashyira bizere ko kuri moto icyo kintu kitazabaho icyo kintu tugisubiremo dusabe MTN dusabe Airtel ibintu byo kwishyura ntibizazemo rwangendanye ntimuzatuma umumotari afatana amashati n'umugenzi basanzwe bafatana ari igiceri cy'ijana gusa basanzwe bafatana bapfa inoti yacitseho gatoya inoti nzima hari ukuricikamo umubare ukavaho bapfa inoti ishaje cyangwa bafatana bapfa inoti ishaje cyangwa igiceri rero amafaranga ari mu cyuka ntuzi ko ari mu cyuka cyangwa igiceri ubu hazaza n'indi kesi y'uko utarengeje hayo kubikuza ukongera no mugiye kujya mu mafaranga ntayo kubikuza twizere yuko serivisi z'itumanaho mutubare muzafite cyane iyi mesaje turaza kuyibagezaho abamotari bo mu mujyi wa Kigali bagomba gukoresha ikoranabuhanga rya mubazi ndetse bakishyurwa hakoreshejwe ikoranabuhanga rya MTN Mobile Money cyangwa se Airtel Money mbisubiye abamotari bo mu ntara bo muzatangira gukoresha mubazi nyuma nta gihe cyashyizweho ariko muzamukoresha ikoranabuhanga rya MTN Mobile Money ndetse na Airtel Money abagenzi bashoboye kwigurira kasike zabo bwite barakangurirwa mu bushobozi bwabo bakazikoresha igihe cyose nuvuga ngo kasike nk'uko ujya mu muhanda uvuga ati ntabwo isi ntisakaye ngendana umutaka isi ntisakaye kandi niko bafite ubushobozi abantu bose bafite imitaka abantu bose bafite imitaka
ntagaro so bagira imitaka ariko kimuragura umutaka no kugira ngo imvura nimusanga mu nzira cyangwa mu gihe cy'imvura azagigira gute yitwikira umuntu yagura kaske no kumurinda bishobora kuba ufashe impamvu yo kugendana kaske no kutagendana ubishyize ku munzani kugendana ibyo bifite agaciro kurusha kuba utayifite so icyo ni iyo message abagenzi rero bashoboye kwigura kaske za bwite barakanga kuzigura abamotari iyo ni ingingo ya karindwi barakoba bagomba kubahiriza gusiga umwanya hagati yabo aho guparika nta mpamvu yuko umumotari yicara kuri moto yakandagiye kuyamugenzi hari ukuntu bajyaga bicara rwose bari mu kirwanwa kubategereje abagenzi cyangwa se bavuga bati cyane rwose ibintu ubona ko baramenyanye baraziranye barakorana mwajya mwaganira kuri Rayon Sports na Zape ariko en distance reka rero tubashimire ubwo ngubwo iyo ngingo niyo dusorejeho ariko turagaruka mu gice cya kabiri tureba n'andi makuru atandukanye tuzatumikira n'abadutumye mu buryo bwacu bwa mentions.